auna ya Yesu uzawuruke nzabwira abantu ngo nitugera muzi Imana uzawumva ko waje ku refreshing mind uzawumva ko waje ku refreshing mind umve ko stress zo hanze mu makartier muri company mu biki ubaze ubyibagirwe ugarure mind bakorari mane bo mugisha ku uyu munsi mwateguye mukawudu Yesu we shuti yanje ushimwe wewe wewe wa
Utwari n'ubushobozi n'ibyaha ubu tuyahirengeye.